Guys, mbahaye ikaze. Ese nawe waba warigeze ugira ikibazo cy'uko wari ufite telefone ushaka gushyiramo Gmail account? So muri iyi video tugiye kureba uko washyira Gmail muri telefone yawe cyangwa indi device. So bana natwe step by step ni TKB Rwanda, njye ndi Ami Byiringiro. Ibuka gukora subscribe, uduhe comment. So nimba ari kuri TikTok ukore follow kugira ngo tubane, ukande no ku gatima. So aha kuri YouTube rero naho ntutangwe kabisa, kanda subscribe, ukore share. Reka tuze muri application yacu ya Gmail dukandeho. So dukande kuri profile ya Gmail yari isanzwemo. So niturangiza turaza hano dukande kuri manage account on device. Ngira ngo urabibona. So tuze add account, dukande kuri add account. So tuyishyiremo kwifashishije Google, wenda dukande kuri Google. So dutegereze gakeya. So twandike Gmail yacu dushaka gushyiramo, dukande next. So ndabibutsa ko abantu mutafite Gmail mutakibuka uko wakora Gmail, ndaza kubibutsa. Ndaza gushyira muri description video y'uburyo wafungura Gmail yawe. So hano turaza dushyiramo password ya Gmail yacu. Turashyiramo password ya Gmail yacu, ariko murabizi ko password ari ibanga. Ndayishyiramo mutabireba ntimugire ikibazo. So password yacu ya Gmail urabona ko wamaze kuyishyiramo. Ubaye warayibagiwe rero iyo ugeze hano dusabaga gushyiramo password, waza hano munsi ugakanda forgot password. Ariko ngiye kubera ko numva ko nari nkiyibuka, ngiye gukanda next, nayanditse kande next. So urabona ko password yanjye bahise ihuye neza nayo. Ndakanda agree, nemera amabwiriza ya Google nk'uko bisanzwe. So niyo bita Google Policy. Nemera amabwiriza ya Google. So urabona ko Gmail yanjye yamaze kugaruka. So nayishyizemo, nawe nuko ushobora gushyiramo Gmail yawe. So urabona ninkanda Gmail yanjye murabona ko irimo. So iyi ni TKB Rwanda rero. Komeza kudukurikira, ukande subscribe, ukande like kuri TikTok ujyeho ni TKB Rwanda, udufollowing, ukande ku gatima, utubwire ikintu wifuza ko twazagukoreraho. Iyi ni Tech, ubumenyi ku ikoranabuhanga. Ntukajye ucikwa na Ami Byiringiro. Ciao ciao, duhure muri video itaha.